nzira ndende ntizibagirane nari kurara wehe hora yewe ibuga cyantaha yewe hora yewe none inzira ni ndende we iyo nzira ndende ntizibagirane mwana wa mama rero hora yewe ave wirira undeba disi hora yewe kuko twarira twembiwe iyo nzira ndende ntizibagirane ira umuringa wehe hora yewe wowe wanyuze hehe yewe hora yewe nakwinzira yari ndende we iyo nzira ndende ntizibagirane navuye umuvumba wehe hora yewe icyumba kivuye yose hora yewe mukarange kiyombewe iyo nzira ndende ntizibagirane gatuna n'agatsibo wehe hora yewe niyombe kiziguro yewe hora yewe maze ndaranyacyonga we iyo nzira ndende ba radiyo ntizibagirane televiziyo impinduka twongeye kuza imbere yanyu njye ubaganiza wabategura iki kiganiro Ndambroze Nzeyimana nkaba mfite abashyitsi babukereye uyu munsi tukaba turi buze kuganira ku ngingo igira iti impunzi mu mpinduka twirwaneho duharanira gutaha. Mbere yuko ntangira ariko reka mbanze mbasuhuza abanyarwanda n'abanyarwandakazi aho muri hose, haba mu Rwanda, haba mu bihugu bikikije u Rwanda, haba no muri Afurika hirya no hino, ndetse no hirya ya Afurika mu mahanga ya kure, aho intambara zo muri kariya karere k'iwacu zatonyanyagije tukaba tubarizwa ku isi yose. Iki kiganiro rero ntangire mvuga nti kuva ku ya mbere z'ukwa 10 1990 kuva FPR itera u Rwanda kugeza uyu munsi, abanyarwanda benshi twahuye n'akaga, tuvanwa mu byacu, turicwa, tubaho nabi, ababishoboye barahunga, abandi bahungira baguma mu gihugu ariko bavuye mu byabo. Igituma rero abantu bahunga nuko baba bugarijwe, baba bagira ngo bashobore gukomeza kubaho, nubwo ubuzima bushya baba bagiyemo butabamerera neza, bagomba kugerageza gukomeza kwihambira, gukora ibishoboka byose kugira ngo bashobore kubaho. Aho bahungiye ntabwo aba ari iwabo. Hari igihe kigera bakifuza kuba basubira iwabo. Iyo bamaze gushyitsa umutima hasi, baruhutseho gato, baratekereza bati icyampa ngasubira iwacu. Muri iki kiganiro cyateguwe mu rwego rwo kuzirikana umunsi mpuzamahanga w'impunzi, umunsi washyizweho na Loni na ririya shami rishinzwe impunzi rya HCR. Uwo munsi washyizweho kugira ngo impunzi ku isi yose zizirikanwe mu kaga zicamo, ibyo intambara n'indi midugararo bibashyiramo, kugira ngo abantu twese abatuye isi tugire ubumuntu muri twe, turusheho kuzitaho. RTV-IMPINDUKA igiye gusesengura muri iki kiganiro uburyo impunzi zabaho zirengera uburenganzira bwazo, n'uburyo mu buhungiro ziba zirimo zakomeza kuzirikana aho zaturutse. Muri kiganiro dufite abatumirwa babiri, ngiye kubasaba batwibwire, mbanzirize kuri bwana Theobald.
watwibwira muri make uwo uri we ukanasuhuza n'abadukurikiye ubu n'abazadukurikira ikindi gihe? murakoze bwana Ambroise, ndagira ngo mbanze mbasuhuze kandi mbashimira ko mwadutumiye mu ikiganiro, nkaba nshimira na Jean Marie tugiye kugifatanya, kandi ngira ngo uyu mwanya mwahaye umunsi w'impunzi tuwuzirikane, tugire icyo tubivugaho. Yewe rero nitwa Rutunza Theobald, nkaba ndi impunzi, ariko nkaba maze igihe kirekire mparanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Ni umwuga nabigize umwuga kuva mu mwaka w'1986. ubwo icyo gihe niho nigaga amategeko y'uburenganzira bw'ikiremwamuntu muri universite, ndetse aho ndangirije tujya mu Rwanda gukorayo imiryango yo kurengera ikiremwamuntu mu Rwanda. Naje rero kuba impunzi kuva mu mwaka w'2002, mba mu Bufaransa. Rero niho nahungiye, ariko nakomeje gukora mu bibazo byerekeranye n'impunzi, ndeba nyine uko twabaho, ntekereza n'uko twabuvamo, kuko ubuhunzi nk'uko tuza kubibona mu kanya ni ikintu ubundi cyagombye kuba igihe gitoya, ariko rero nkurikije imyaka maze ndi kwiruka, ndakeka ko kuba igihe gitoya byararenze. Murakoze, ndaza ibindi turabivuga mu kiganiro. Murakoze. Ijambo turihe Jean Marie Vianney Nyirimbirima, nawe twibwire mu ncamake, asuhuze n'abadukurikiye n'abazadukurikira ikindi gihe. Murakoze, ndabashimiye bwana Ambroise. Mbanje kubashimira kuba mwantumiye muri iki kiganiro ca radio televiziyo Impinduka. Ndagira kandi ngo nsuhuze bwana Theobald Tihunza, turi buhurire muri iki kiganiro. Ndasuhuza kandi n'abakurikiye radio televiziyo Impinduka muri uyu munsi, ndetse n'abandi bose bazayikurikira mu bihe bitaha. Nkaba rero nizeye ko turi buze kugira ikiganiro cyiza kiri bufasha abantu benshi. Nge rero nitwa nk'uko mwabivuze, nitwa Yohani Maria Vianney Nyirimbirima. Ngaba ntimpunzi yahungiye muri Afurika y'Epfo, ubu niyo ntuye, niyo mbarizwa. Nkaba rero nanje nshishikajwe no gukurikira hafi ibibazo by'impunzi, kuko mpagarariye ishyirahamwe ryitwa Global Voice of Rwandan Refugees, umuryango uharanira kuvugira impunzi, kumenyekanisha ibibazo by'impunzi no kuba yazigira inama mu buhungiro barimo. Nkaba rero mbaye mbashimiye kandi mbifurije ikiganiro cyiza. Murakoze. Murakoze batumirwa bacu beza. Ikiganiro uko gipanze, ndajya mbabaza ibibazo binyuranye bijyanye n'ubwo burenganzira bw'impunzi, n'uburyo impunzi zataha aho ziba zaravuye. Ariko mbere y'uko mbaza ibyo bibazo, nagira ngo nsabe umutekinisiye adushyirireho akavideo ka mbere kavuga ku munota umwe n'amasegonda 24, kavuga ku mpunzi Ubwongereza buteganya cyangwa bwateganyaga kohereza mu Rwanda muri iyi minsi ishize. Ubwo umutekinisiye wacu yagashyiraho.
Urakoze. Ako kavideo nk'uko mukabonye karimo abene gihugu b'Abongereza, iriya myigaragambyo bayikoreye ku kigo abaje gusaba ubuhungiro mu Bwongereza, bamwe babanza gufungirwamo bategereje nyine ko bagira aho babajyana. Muri iyi minsi nyuma yaho Ubwongereza buvuze ko bugiye noneho kuzajya bubajyana mu Rwanda, abene gihugu b'Abongereza muri iyi minsi bagiye kuri icyo kigo kiri hafi y'ikibuga cy'indege cyitwa Gatwick, nyine bamagana icyo cyemezo cyafashwe na leta yabo ngo kugira ngo leta yabo izajye yohereza abaje mu Bwongereza bifuza kuhabona ubuhungiro, aho kugira ngo amadosiye yabo yigirwe muri iki gihugu ajye kwigirwa mu Rwanda, kandi nta n'uburenganzira bafite bwo kuzabona ubuhungiro mu Bwongereza. Ubwo umutekano yakongera akaduha n'akandi ka video gakurikiye nako ni minota 3 n'amasegonda 17 ko kavuga ku banyafurika nanone bari muri Israeli, aho Israeli n'u Rwanda nabo bari bagiranye amasezerano kugira ngo abo banyafurika nabo bahaciye cyangwa bagiyeyo bari kwashakira ubuhungiro babe bahaguma, ariko Israeli n'u Rwanda bumvikana ko bagomba kubohereza mu Rwanda. Ubwo umutekereze wacu nawe nako yagashyiraho tukakareba mbere yo kudutangira kugira ibibazo dusesengura bijyanye n'ubuhunzi muri rusange. I am here for 10 years in Israel, and I am married and I have 2 children. Maze imyaka 10 mba ngaha muri Israel. Ndubatse, mfise abana 3. Mu mwaka uheze leta ya Israel yari yagerageje kuturungika ahandi, ariko ntibyakunze. Ubu rero babitangaje cense ko bagiye kuturungika ku nguvu. Bavuga ko bazatujana mu Rwanda canke mu Buganda. They stated it's Rwanda or Uganda. It's not any other third country, African country. Wewe none ubwawe waragiye kwishura kuri ivyo bibazo, barakubwira igihugu uzojamwo? Yeah, they told that batubwiye ko dutegerezwa kujanwa mu Rwanda. Naragiye no ku biro bijejwe abimukira, bambwiye ko ntegerezwa kuja mu Rwanda. So Rwanda. Baraguhishutse neza barakubwira ko igihugu uzojamwo ari u Rwanda. They say that you have to go to Rwanda. That means they didn't give me the paper that I have to go to Rwanda. Bavuze ko dutegerezwa kuja mu Rwanda. Nta cyanditse bampaye ikintu kujayo. Ariko igihe nagenda kuraba abategetsi, bambwiye ko hari umunsi tuzotegerezwa kujanwa mu Rwanda. Jewe mfise abana 3. Abadafise abana basabwa kuva muri Israel. U Rwanda ni gwavuga cyane, ariko bashobora no kuvuga ikindi gihugu cyose cyo muri Afrika. Even though they say to any other African countries. Waravuganye na bagenzawe musangiye ikibazo ngo wumve nabo ivyo bababwiye? I have asked a lot of friends who are not married, especially those who are single. Yego, narabajije abagenzi banje benshi. Bagiye ku biro birabimukira. Nabo nyene babwiye ko bategereza guhitamwo kuja mu Rwanda canke mu Buganda, cyabura ahariho hose muri Afrika. Rwanda or Uganda, wherever you like. Only you have to go to Africa. Ubwawe none wewe wiyumva gute? Witeguye kugenda canke uracakekeranya? Yeah, I can say I am not really ready to go to Rwanda or any other African countries because nukuri jewe sinshobora kuja mu Rwanda canke mu kindi gihugu cyose cyo muri Afrika. Haba namba sinoja kubaho mu buja. I feel from indefinite national service. So how come I go to? I don't have any safety. Twarumvise yuko mwakoze imyiyerekano imbere y'ibiro by'userukira u Rwanda ngaho muri Israel. Mwifuza iki? Intumbero nyamukuru twari dufise kwari ugusaba ubuserukizi bw'u Rwanda guhagarika vuba bwango umugambi wo kwakira impunzi z'abanyafrika. Kubera mu Rwanda ntacyo tubona bofasha. Hari uwo mwaronse none abumviriza? Unfortunately, the embassy was closed.
we didn't get anyone and no one have twasanze ibiro by'umuserukizi bw'ico gihugu bwugaye nta numwe twasanze ngo atwakire ariko nubwo biri uko twebwe duhitamo kuba muri Israel gusumba kuja mu Rwanda mu Buganda canke mu kindi gihugu cyose ca Afrika or we choose to be imprisoned here in Israel than going to Rwanda or some other African country. umutekinisi yarakoze twumvise turiya duklipe tubiri tujyanye n'impunzi zagannye mu Bwongereza zifuza kuhabona ubuhungiro n'izagannye muri Israel naho zihashakira ubuhungiro ntabwo ari abanyafurika gusa nk'abari abaje mu Bwongereza abenshi nabo muri biriya bihugu byo mu Barabu za Afghanistan za Syria n'ahandi za Irani none ibibazo tugiye kuganiraho nagira ngo mbanze abatumirwa ubwo ndahera kuri Theobald ngira nti kuri wowe ni ubuhe buryo buboneye impunzi zarengeramo uburenganzira bwazo ni gute zakwirwanaho mu gihe rimwe na rimwe ubutegetsi ziba zahunze bushobora no kuzibuza ubwo burenganzira muri ubwo buhungiro ubwo ahangaha Theobald arumva abo mvuga ni izingiro twatanga zigaragaza ko ubwo burenganzira butubahirijwe ingaruka zibizihe ku mpunzi iyo uburenganzira bwazo butubahirijwe ibyo nibyo bibazo ngira ngo ase nk'udushakira igisubizo reka muhe ijambo. Urakoze bwana Bruwazi. Biriya twamaze kubona mbere dutangira iki kiganiro biri mu byerekana nyine n'urugero umungero utanze ushaka ziriya ni ingero zifatika z'ukuntu uburenganzira bw'impunzi buhohoterwa. Ubundi impunzi iyo ihunze igenda ivuga iti ngiye muri iki gihugu kuko nzakibonamwo umutekano. Ibyo rero ikabikomora ko n'ubundi buri gihugu mu byerekeranye n'ibyo bita souveraineté nationale buri gihugu gifite uburenganzira bwo kwakira umuntu wese ugishaka, ariko nyuma byaje no ku itegeko mu byerekeranye n'uko uburenganzira bw'ikiremwamuntu ibihugu byose byo ku isi byibumbiye mu muryango w'abibumbye byavuze ko kurengera uburenganzira bw'ikiremwamuntu ari inshingano za buri gihugu. Bibyumvikanaho nk'ibihugu kandi byose bireshya imbere y'amategeko. Bimaze kubyumvikanaho ndetse n'ibyahereye aho hari ukuntu bashyizeho Déclaration universelle des droits de l'homme naho mu ngingo yayo ya 14 ikavuga ko umuntu utotezwa afite uburenganzira bwo kuva mu gihugu atotezwamo akajya mu kindi. Ntirengagije ndetse n'indi ngingo ibanziriza ivuga ko umuntu afite uburenganzira bwo kuva mu gihugu cye cyangwa kukigarukamo. Ibyo birajyana. Aho rero ntibyanashiriyeho, bashyizeho amasezerano mpuzamahanga yerekeranye n'amategeko agenga impunzi. Mu mategeko rero harimo ukuntu impunzi igomba kurengerwa. Mbese nk'uko ubizi umuntu kugira ngo abeho nuko afite uburenganzira nyine bwo kubaho. Noneho ubundi burenganzira bwose ari ukugira ibyo atunga, ari ukugira ibyo avuga, ari ukugira urugo, mbese ubundi burenganzira bwose bushingiye ko ariho.
nk'uko rero ibyo bimeze ku mpunzi nayo uburenganzira bwayo bushingiye ko ya mategeko ayigenga yubahirizwa, bityo ikaba yagira amasezerano, ikaba yagira uburenganzira twahoze tuvuga ku buhungiro. naho biriya rero ibyo igihugu cy'Ubwongereza n'u Rwanda byakoze bibongamiye cyane ubwo burenganzira bw'impunzi. Ya mpunzi yavuye iwayo ivuga iti ngiye mu Bwongereza nzi ko nzabona umutekano, kandi igasanga Ubwongereza nabwo bwarasinye amasezerano bugomba gukurikiza. Kuyasinya si ukuvuga ngo ni ukuyasinya gusa, ni ukuyasinya wiyemeza ko uzayakurikiza mu rwego mpuzamahanga. Noneho igihe ugeze mu Bwongereza uri impunzi uvuga uti niho nzabona umutuzo, bakagusubiza ahandi ku ngufu, nabwo bagufunze. Twumvise ko abo bantu bari kohereza mu Rwanda n'ubundi babanje kubafata barabafunga. Urumva uburenganzira bwabo bwarabuze kandi bageze aho bagomba kujya. Ariko icyo gihugu cyabakiriye, aho kugira ngo kibagumane nyine cyumve ibyabo, noneho kuko kumva ibyabo kugira ngo nabibwira akabaro ufite nuko ubizeye. Ntabwo ubwira akabaro kawe n'importo ki, ubibwira uwo wizeye. Ushobora no kumukura mu Bwongereza, yagera mu Rwanda akavuga ati ntacyo nahungaga, abeshya kugira ngo, kuko ntacyo yababwira kuko azi ko atabizeye, cyane cyane ko nyine icyo gihugu nacyo bavuga ko kitubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Icyo gihe rero kuvuga ngo yivemwo arega igihugu ku kindi, kandi nacyo ubwo ni ukwishyira mu kaga. Ndakeka rero ko uburenganzira bwo guhunga, ingero wasabye n'izo, urugero rw'uko Ubwongereza rugiye kuvuga ngo ibyo mbese nicyo bita ngo inshingano ishingiye ku butavogerwa bw'igihugu, Ubwongereza bwiyambuye ko bufite sovereignty, none yo sovereignty rugiye kuyiha ikindi gihugu, ariko bakinira bakinira ku mpunzi. Iyo mpunzi ntiyasabye kujyayo, ntishaka kujyayo. Niho rero urwo rugero wari utanze rufatika. Hari n'izindi, ariko duhereye kuri izo za vuba, ibyo ngibyo biragaragara cyane. Murakoze. Urakoze Theobald. Nagira ngo Bwana Jean Marie mu kumubaza ikibazo kimwe n'icyo ngicyo wari uri kudusubizaho, nagira ngo atubwire we icyo impunzi n'ibibazo ibirimo byose, ukuntu iyo yaharanira uburenganzira bwabo. Dufate urugero nk'aba bari gufatwa bajyanwa mu Rwanda ku ngufu. Ni gute ba nyir'ubwite abo ngabo bashobora kurwana ku burenganzira bwabo? Bwana Jean Marie, watubwirana igitekerezo cyawe kuri iyo ngingo? Murakoze. Mbere kwa zira clip ndagira ngo nanjye nunge mu byo Theobald yavuze. Biriya ni ibikorwa mu by'ukuri bigayitse kuko mwumvishe bariya abantu bashaka kujanwa mu bindi bihugu bitari byo bahungiyemo, bavuga ko batifuza kuja mu Rwanda. Bavuze ko badashaka kuja mu gihugu aho bashobora kuzaba abacakara. Biriya rwose ni ibintu bibabaje. Nta umuntu ushobora no kwiyumvisha impamvu ko u Rwanda rwaba rwari jambitse mu bintu nka biriya by'abantu bashakishije ibihugu bishobora kubaha uburenganzira bw'ibanze,
kubaha umutekano nk'uko byavuzwe na Rutihunza. Umuntu ahungira mu gihugu azi ko azakibonamo umutekano, niyo mpamvu umuntu ahitamo igihugu ahungiramo. Kuba rero abantu nka bariya babuze uburenganzira bwabo bakajyanwa mu bindi bihugu kugira ngo birwaneho ntabwo byoroshye. Kugira ngo impunzi yirwaneho rwose irengera uburenganzira bwayo ntabwo byoroshye, kuko ubundi uburenganzira bwayo yagombye kubuhabwa n'igihugu yahungiyemo. None igihe igihugu cyafashe ibyemezo cyo kugira ngo kigukureho ubwo uburenganzira bwawe kikujyane mu bindi bihugu, kugira ngo ubashe kwirwanaho ntabwo byoroshye. Ikintu bashobora gukora, impunzi ishobora gukora ni uko icya mbere zigomba kumenya amategeko azigenga, ikamenya uburenganzira zifite muri icyo gihugu. Iyo zimaze kubumenya zishobora kwifashisha impuguke mu by'amategeko kugira ngo barebe ukuntu babarengera. Nta bundi buryo bashobora kubikora uretse gutabaza mu mpande zose, bakamagana ibikorwa by'urukozasoni nka biriya, batabaza. Ikindi cyagombye gukorwa ni uko nk'umuryango ushinzwe ku uburenganzira bw'impunzi UNHCR yagombye gufata iya mbere ikarengera abantu nka bariya baba bagiye kubuzwa uburenganzira bwabo. Mbese muri make icyangombwa ni uko impunzi zigomba, aho ziri hose, zigomba kumenya uburenganzira zifite muri icyo gihugu, byaba ngombwa zikitabaza impuguke mu by'amategeko kugira ngo babafashe kurenganurwa hakurikijwe nyine inzego zihari muri icyo gihugu, nk'ubucamanza n'ibindi bishobora kuba byabarenganura. Numva aricyo kintu gishobora gukorwa mu gihe bashatse kubavutsa uburenganzira bwabo. Bakoze Jean Marie, ndumva twarangiza iki kibazo cya mbere tuvuga tuti ahantu impunzi ziri hose, iyo zashoboye kwisuganya zikaba zifite udushyirahamwe turengera uburenganzira bwazo, utwo dushyirahamwe nitwo tugomba gufata iya mbere kugira ngo tuzitabarize, tuzirenganure muri ako karengane kaba gakomeje, kandi abantu baba barahunze ibihugu byabo bakeka ko aho bageze ariho baramererwa neza kurusha aho bavuye. Ubwo nkumva uruhare rukomeye rufitwe n'udushyirahamwe twabo tw'izo mpunzi, aho dushoboka tugomba guhora tubatabariza, tubarebera inyungu uburenganzira bwazo ukuntu bumerewe. Reka tujye ku kibazo cya kabiri. Ndagira nti kubirebana n'imibereho ya buri munsi, imibereho y'impunzi, aha umuntu yatekereza ku byerekeranye no kurya, kuryama, gukora, kwivuza, kwiga ku bana, no kuba bashobora gucuruza. Impunzi aho zigeze, ni ibihe bikorwa byazifasha mu kwirwanaho muri ibyo bijyanye n'imibereho? Nanone reka ngaruke kuri Tobardi, abe yatubwira icyo abitekereza. Ni ibihe bikorwa byafasha impunzi mu kongera gusa n'izibaho ubuzima busanzwe? Ijambo ni iryawe Tobardi. Murakoze kumpa ijambo gusobanura icyo kibazo, ariko ndongera ngaruke ku byo Jean Marie avuze byerekeranye no kumenya uburenganzira. Buri wese byenda ntiyaba umunyamategeko, ariko hari ibintu by'ibanze yari akwiye kumenya ko bibaho. Niyo atamenya ariko akamenya ko biba akabyumva. Ari nayo mpamvu natekereje ko iki kiganiro cyagira akamaro kugira ngo abari mu buhunzi bajye babyumva. Hari ayo mategeko y'i Geneve yashyizweho umukono nako yo muri 51 kuri 28 z'ukwa karindwi. Ayo mategeko akubiyemo ingingo nyinshi, ariko hari n'ibyo nyine usanga
adashoboye kuko ashingiye nyine nanone ku bwumvikane bw'ibihugu amasezerano ibihugu rero nibyo biyumvikanaho n'ubundi iyo bagiye kuyica igihugu ubwacyo nicyo cyiyemeje ngo twebwe tuzakira impunzi tuzihe uburenganzira bukurikirana burya ariko hari ubwo bushake bw'igihugu bwo kwakira impunzi ariko hakabaho noneho n'uko zibihatirwa n'ariya masezerano namaze kuvuga ari no muri Declaration universelle des droits de l'homme ari no muri Charte des Nations Unies. Ayo mategeko yose agenga ibihugu abitegeka kimwe kubahiriza inshingano zacyo. Nubwo Ubwongereza bwafasha abantu bubajyana mu Rwanda abantu mwabonye ko babyanga abazajya mu Rwanda bari bateganyijwe ibyenda barengaga 130 ariko kubera ubujurire bagiye gukurikiza amategeko abazajyaho ntibazarenga 11 kubera ko abo bujurire bwagiye amategeko nyine twagiye tuvuga yagiye agenderwaho bagasanga abo bantu batabishaka kuzajyayo ndetse niba nagera mu Rwanda igikorwa kizakomeza kuko nabonye n'umukuru wa HCR yabyamaganye ibyo rero kuba byamaganwa no kw'isi ndetse n'igikomangoma ngo kiri kubyamagana nubwo kibyamaganye gitinze ariko ni ukuvuga ko inzira ikiri ndende amategeko azagera igihe yubahirizwa nubwo atakubahirizwa none nkaba rero nshingiye kuvuga ngo abantu bamenye ko ayo mategeko barengera ariho no ku icyo kibazo cya kabiri warumbajije niho gishingiye kumenya ese nakora iki mw'iki gihugu ntabujijwe nagikorane ibyo mbujijwe ni ibiki ibyo nemerewe ni ibiki byashobora gutuma mbo buri munsi kuko igituma icyo kibazo gifite akamaro byigeze ejo bundi muri Zambia no muri Malawi habaye ibibazo bibuza abantu gukora cyangwa se bakajya kubafungirana mu nkambi babuze nyine ubwo burenganzira bwabo ariko iyo wemerewe ubuhunzi igihugu kikwemereye gisabwa ko kiguha nyine bimwe mu byo cyagombye kuguha ndabona ikibazo cya mbere ntabwo ushobora kwirukanwa ngo usubizwe mu gihugu wari ufitemo mu gihugu ufitemo umutekano muke ukeka ko wahunze nicyo nshaka kuvuga kuko wabonye hari aho hari ibihugu bijya biza bikemera ngo ingabo zize gutera mw'icyo gihugu zifata impunzi cyangwa zizice ibyo ngibyo ni bya bindi navuze bya perte de souveraineté ntabwo ibihugu bibyemerewe kimwe nuko bitemerewe kohereza kwirukana izo mpunzi ngo zisubize mu gihugu cyavuyemo haba mu buryo bwa extradition ntabwo amasezerano ya extradition areba umuntu wahunze ibibazo bya politike biri mu gihugu cyabo icyo impunzi zibayeho zikabyumva ko zihohotewe kandi ko zikomeza kubaza kuko n'ubundi akarengane impunzi z'ubwa mbere bikabonye n'ubundi barahunze kubera ko ariko iyo ngiye kukabona mu gihugu ugezemo irataka ndetse igatakira n'abandi ati uyu muntu nari nzi ko we yubahiriza bwa burenganzira bwacu none ahubwo nawe ameze nk'wa wundi urugero Ubwongereza buri kumera kimwe n'u Rwanda ibiriya bya RDC nabwo bwakoze nk'u Rwanda ariko babyanze impunzi zakomeje kubaho buke buke zikora ubuzima icya mbere rero nashyiramo cy'imbere ku mpunzi yemerewe ni uburenganzira bwo gusenga ugiye usenga idini urimo waba iryo urimo ryose wemerewe
gukomeza gusenga uko ugiye, ariko ibyo gusenga bikajyana nanone n'umuco, umuco wawe, ururimi rwawe. Ntawe uhunga ngo bamutegeke ngo reka ibyabo, baguteka byenda kumenya ururimi rwawe ugiye kugira ngo nyine uzashobore kuba muri icyo gihugu, ariko nawe ukubwira ngo reka kuvuga ururimi rwawe, reka gusenga imana yawe, reka gukora ibi ngibi n'ibi. Mu bindi bya buri munsi muri iriya statu navuze y'impunzi harimo ibintu byinshi byerekeranye n'ukuntu uburenganzira batanga, nibura hari ibyo batanga bati nibura abanyamahanga batari impunzi baba muri iki gihugu nibura bamuhaye uburenganzira bungana nazo nibwo bukeya babaha, ariko impunzi zemerewe byenda kubona bwinshi. Ariko hari igihe ibihugu bigira abanyamahanga, nako ibihugu byose bigira abanyamahanga. Ibyo rero bisaba ko impunzi je nayo iturutse mu mahanga nibura yemererwa ibyo ibihugu byemerera kuba muri icyo gihugu. Ubwo ni uburenganzira bw'ibanze. Noneho hakaba n'uburenganzira ku kazi. Iyo ubonye statut de réfugié bigomba kujyana no kubona icumbi, bigomba kujyana no kubona imfashanyo, bigomba kujyana no kubona logement, bijyana ku nibonye akazi rero bisaba ko wajya muri sendika, bisaba ko unganya umushahara wawe niwo utubye ngo nuko wowe uri impunzi, bigasaba no kugira uburenganzira kuri sécurité sociale. Ariko ikindi kibanze nanone wagarukaho uburenganzira, ibyo nakwita droit acquis mu gihugu cyawe. Urugero, waravuye mu gihugu ufite umugore n'abana, ntiwagerayo ngo babaguteshe ngo uri impunzi tuzagushingira umwenegihugu. Mugenda, izo ni droits acquis ugenderaho ugumana kugira ngo ukomeze kubaho nyine ugira ubuzima normal. Hari uburenganzira bwo gukora amashyirahamwe. Ayo mashyirahamwe wawugeze kuyakomozaho ni abantu bashobora kujya inama bakareba ko inyungu zabo ziri hamwe, ko ntawe uzihungabanya, ndetse bagahana amakuru, bakaba banatekereza kuzasubira iwabo, ese tuzataha dute. Ibyo bintu bikubiye rero muri za statut de réfugié, kugira ngo bese bigeze ku ingingo zireba gusa ubuzima bw'impunzi buri munsi, zigeze hafi kuri 30 zivuga ko ubwo burenganzira bw'ibyo yemerewe kubona pasiporo akava muri icyo gihugu agatembera. Uburenganzira bwo nashatse kuvuga bw'icyo gihugu arimo bwo gutembera, ko kugiteramo bwo ababufite, kuko impunzi itura aho ishatse mu gihugu cyayahuye ubuhungiro. Ariko niyo ashatse gutembera bamuha pasiporo. Hari n'ikindi zagombye kumenya, iyo abonye akazi akazi mpuzamahanga, mu rwego mpuzamahanga, baka ibyangombwa bisabwa mu gihugu, igihugu yagiyemo cyamuhaye ubuhungiro, bumufasha kubona ibyo byangombwa, akaba yakora mu miryango mpuzamahanga nk'umuntu ukomoka w'impunzi ikomoka hose. Hari uburenganzira rwose burebure burambuye, uretse nyine abashaka kubwakwa nk'aba bari nyine babwira ngo bazajya gufumbiza impunzi amashyamba, ariko uburenganzira busesuye bw'impunzi burahari. Kandi ndangiriza ko icya mbere ni uko uburenganzira bw'ibanze ni ugusubira mu rugo. Yavuyeyo ahunga akiza amagara,
ariko iyo cya kindi yahunze cya kirura cyamwirukagaho kitakiri mu nzira cyangwa cyagabanyije amakare, afite uburenganzira bwo gutaha akajyayo agasanga we nawe akajebera akaba umunezero. Murakoze. urakoze. Muri make twavuga ko kuri icyo kibazo kirebana n'imibereho ya buri munsi y'impunzi, icy'ingenzi ni ukumenya amategeko areba ubwo burenganzira bwose impunzi, bigasaba ko zihugura zikayamenya kugira ngo nyine zishobore kwisanzura muri ubwo buhunzi. Mbere yuko nkomereza ku kibazo gikurikiye, ndabaza mugenzi wacu Jean Marie Vianney. nagira ngo ngira ko nongera kuri icyo ngicyo cy'imibereho. Iyo ndebye uko impunzi z'abanyarwanda ziriho muri iki gihe, mbona imibereho yabo itari myiza, kubera ko imibereho yose ishingiye kuba umuntu yarabonye uburenganzira bwo kuba muri icyo gihugu akabonamo sitati y'ubuhunzi. Muri iki gihe rero igihari ni uko abanyarwanda benshi, impunzi nyinshi z'abanyarwanda zitakibasha kubona ibyangombwa by'ubuhunzi. Kuba rero batabasha kubona icyo cyangombwa cy'ubuhunzi, imibereho yabo ntabwo ishobora kuba myiza, kuko udashobora kugira ikintu ukora. Ntushobora gutereka akameza ku muhanda ngo ucuruze, kuko ntiwabona permis de commerce yo gukora ubucuruzi. Ntabwo abana bashobora kujya mu ishuri badafite ibyangombwa, ntabwo mushobora kuvurwa, ndetse no gufata icumbi abantu bagomba kunyura ku bandi bantu kugira ngo barebe ko bari gufatira mu izina ryabo. Murumva rero nk'uko Rutihunza yabivuze, icyangombwa ku banyarwanda muri iki gihe, iyo umuntu abona ubuzima ko ugenda buba bubi, ikihutirwa ni ugushaka uburyo abantu bashobora kubona uburenganzira bwabo busesuye. Naho hanze nk'uko mubizi, muzi ko uburenganzira bw'impunzi basa n'aho babihagaritse, bakavuga ngo ya cessation la clause de cessation yo muri 2013 bavuga ngo nta munyarwanda ugomba kongera kubona statut de réfugié mu bantu bahunze. Abantu bahunze mbere ya bahunze kugeza muri 1998 ko batakwiye kongera kubona statut de réfugié. Murumva rero ko ibyo bintu ni ibintu bibangamiye ubuzima bw'impunzi ku buryo budasubirwaho. Nk'ibihugu bitigeze biha impunzi z'abanyarwanda ibyangombwa, murumva ubuzima babayeho nko muri Kongo Kinshasa, ubuzima abantu babayeho ni ubuzima bubi rwose, ubuzima bubi. Urakoze Jean Marie. Nibyo koko iyo ngingo twari tugiye kuyibagirwa, ko abanyarwanda bose, leta y'u Rwanda yumvikanye n'ibihugu izo mpunzi zirimo ko zibambura uburenganzira bwo kuba impunzi. Uvuze nyine ingaruka bigira ku mpunzi bariho batariho. Mbere ko dukomeza, nagira ngo nsabe umutekinisien agiye ku clip gakurikiyeho, nakavuga ku mpunzi ziri muri Kongo. Ako clip nakajyaho, nukuva ku munota wa 6 kugeza kuwa 9 n'amasegonda 38. Naga clip k'iminota 3 n'amasegonda 38. Nyuma yako ndibuze kubaza ikibazo gikurikiye bwana Jean Marie. Bwana Michel, yibize ijambo ryawe. Urakoze Chantal. Nibyo koko impunzi ziricwa kuva muri 1995. Wavuze uti Kibeho, mu gusenya inkambi, ndetse najya n'imbere gatoya aho zishwe n'inyacyonga, aho zari zahungiye, ndetse n'igihe FPR yakomezaga
kuza igana i Kigali niko yagiye yica impunzi. Ariko rero Chantal n'abandi batwumva, burya hari indirimbo ya Sankara yagize ati wishira impumu ngo wibagize icyakwiruka nkasaga, kuko impunzi amabi yose zabayemo byagombye kuzisigira isomo. Kagame yasenye inkambi, akurikira impunzi mu mashyamba, azigera naho azisanga aho zahungiye, ndetse n'izaje inyuma nka Karegeya n'abandi bagiye bicwa. Kagame abakurikije uduco twabicanyi, nk'uko byaje kugaragara ejo bundi mu Bubiligi, yuko abategetsi bavuze ko hari udutsiko tugamije kurimbura impunzi mu Bubiligi. Byarabaye byabaye mu Bwongereza, byabaye mu bihugu bya Afurika. Ariko ibi ngibi Chantal birababaje koko, aba communauté internationale, abo twita communauté internationale bararebera koko. Ariko rero utirwanyeho arapfa. Urabona impunzi ibihugu zazengurutsemo byose aho zageraga zikaruhuka ziti aho zigatangira zikashaka uburyo bwo kubaho. Iyo rero utirwanye, kuko byagaragaye cyane ko Kagame adashakira impunzi ibyiza. Iyo ubona ko ubangamiwe nawe ureba ukuntu witabara. Ibintu byabaye ejo bundi muri Zambia, ibintu byabaye muri Zimbabwe, none ubundi ibintu birimo kuba Malawi ndetse no muri Congo, byagombye gutuma dukanguka bikaduha amasomo yo kwirwanaho. Abanyarwanda dufite amafaranga, Abanyarwanda dufite abasore n'inkumi, Abanyarwanda twarize. Urumva rero ko Chantal nta kintu kibuze kugira ngo impunzi zirwaneho. Nubwo rero Kigali ivuga ko ngo ko impunzi zatashye, ngo zitaratashye nuko zirimo zifite amakosa, hari icyo zikeka, ndetse ku buryo Kagame na HCR n'ibindi bihugu bafatanyije bakageraho bakura statut y'ubuhunzi ku mpunzi z'Abanyarwanda. Ariko by'amahirwe ibihugu byinshi byumvishe ko atari igihe, kandi ko umuntu abataha ku bushake, kandi ibyo bihugu byinshi byemera ko hari imbogamizi zituma izo mpunzi zidataha. Wenda turaza kubigarukaho. Urakoze. Twumvise muri icyo kiganiro cyahise kuri radiyo Itahuka ukuntu Niyibizi nyine avuga akaga izo mpunzi zo muri z'Abanyarwanda ziri muri Kongo zahuye nako. Mu gukomeza, ni gute iki kibazo ndakibaza Jean Marie Vianney, ni gute impunzi zishobora guharanira gutaha iwazo? Zashyigira gute ibikorwa biziganisha mu gusubira aho zikomoka? Ikibazo no kugiteye, ubwo tubwire uko ucyumva. Murakoze bwana Ambrose kuri icyo kibazo. Ubundi umuntu w'impunzi nyayo, kuko mu mpunzi z'Abanyarwanda harimo impunzi nyakuri, hari n'abandi baza bita impunzi atari impunzi koko. Ariko impunzi nyakuri yahunze igihugu cyayo ifite impamvu zitumye ihunga, ihora buri gihe ishakisha uburyo bwo gusubira iwabo, kuko nta handi hashobora kuba heza kurusha iwanyu. Muri urwo rwego rero rwo gushakisha uburyo bwo gusubira iwanyu, ni uko ugomba kumenyekanisha impamvu zatumye uva mu gihugu cyawe. Ari aho wahungiye ukabumvisha impamvu wahunze.
impamvu zituma udashobora gusubira mu gihugu cyanyu, noneho ugafatanya n'abandi muhuje ibibazo impunzi nyakuri zikaba zakwishyira hamwe zigatekereza hamwe uburyo zakurikiza kugira ngo zibashe gusubira iwabo, ziyambaza imiryango mpuzamahanga ndetse zisaba na leta y'u Rwanda kuba yakwemera ko impunzi zisubira mu gihugu. Kuko mubizi abari ku butegetsi ubu ngubu uyu munsi babaye impunzi, kandi twese tuzi ko mu byo bitwaje bashoza intambara ku Rwanda bavugaga ko bashaka gucura impunzi, ariko uyu munsi tuvugana impunzi z'abanyarwanda nta gihugu na kimwe mushobora kujamo ku isi mutahasanga impunzi z'abanyarwanda. Ibyo rero bikaba byatuma leta nk'iriya yaje irwana ivuga ngo iri guharanira ko impunzi zisubira mu gihugu cyazo, ihamagariwe kwita gukuraho inzitizi zose, imbogamizi zituma impunzi zihera hanze. Ndumva yatega amatwi ikaba yakumva ibyo impunzi zisaba, ariko ibyo bisaba ko impunzi ubwazo zihaguruka zikabwira leta igihugu zahunze bati ngizi impamvu zituma tudashobora gusubira mu gihugu. Nk'uko mubizi mu Rwanda harimo ubwicanyi bwa buri munsi, ihohoterwa rya buri munsi, abantu bafungwa buri munsi. Ibyo bintu byose kubura uburenganzira bwo kwisanzura mu gihugu, kuvuga icyo utekereza, gukora ibintu bya politiki, ibyo byose ni ibintu bituma impunzi zikomeza kuba hanze. Ibyo rero mubishyize leta y'u Rwanda muti ngizi impamvu zituma tutabasha gusubira mu gihugu, turabinginze turabasabye ngo izi mpamvu murebe ko zakurwaho, izi nzitizi zavanwaho kugira ngo tubashe gusubira mu gihugu. Ntabwo impunzi kuba ziri hanze ntabwo ari uko zidakunze u Rwanda, nuko zisanga ibibazo byatuma zihunga bigihari. Ibyo rero bikaba ari ngombwa ko impunzi ubwazo zagombye kwishyira hamwe, none zikumvikanisha ibyo bibazo, zigasaba leta y'u Rwanda ko yakemura ibyo bibazo kugira ngo zibashe gusubira mu gihugu cyazo, zikabwira imiryango mpuzamahanga, zikabwira ibindi bihugu ko zifuza gusubira mu by'ukuri. Iyo urebye usanga abanyarwanda nta hantu bakunzwe. Reba na leta y'u Rwanda ibyo ikora ni ukugenda kubuza amahoro impunzi iyo zahungiye. Ibyo rero bikaba byakwangura impunzi zikumva ko zigomba gukora ibishoboka byose kugira ngo zibashe gusubira iwabo, kuko ariho zishobora kubona umutekano kurusha iyo zahungiye. Urakoze Jean Marie, urabivuze. Nagira ngo Bwana Tobard akunganire. Imyaka igiye kugera kuri 30 FPR ifashe ubutegetsi, turi mu buhungiro. Benshi twabonye ukuntu bitoroshye kugira ngo izo mpunzi zishyire hamwe. Nagira ngo mbaze Tobard, igishoboka ni gute izo mpunzi mu buhungiro zashobora gushyira hamwe ngo zizashobore gutaha? Ikibazo ni icyawe Bwana Tobard. Mbere y'uko tugana ku musozo, ubwo wagerageza gusubiza icyo kibazo, ni gute impunzi muri uko gushaka gutaha, tumaze imyaka itari mikeya bigeragezwa, ni gute uko gushaka gutaha twashyira hamwe ngo tubishobore? Ubundi hari uburyo bwinshi bwo kurangiza ubuhungiro. Kurangiza guhunga harimo ubushake, icyo cya mbere. Ukavuga uti noneho igihugu cyari icyanjye, ndemera ko kizandengera. Ni ukuvuga ko uba umaze kwevariwa ukabona ko ibyo wahunze bitakiriho.
icya kabiri hari no gushaka uko wajya ahandi kuko bishobora kukunanirana ugasaba nasiyonalite mu kindi gihugu. Hanyuma ariko hari mbese uburyo bwo kwerekana ko ushaka nanone gutaha. Gutaha rero ni ukuvuga ngo icyatumye ugenda, mugenzi wanjye amaze kubivuga, icyatumye uhunga ahanini ni uburenganzira bw'ikiremwamuntu bwabuze muri icyo gihugu. Iyo bubuze rero ntabwo icyo gihugu aricyo kizibwiriza kubwubahiriza, kizakomeza gikora gityo cyibwira ngo uko kirukana abantu bakibisa ngo bafate ibyabo bidagadure mu byabo badahari, icyo ndetse bibe ngombwa ngo bajye gushakisha n'abandi bishakiye ari baza gutura muri icyo gihugu. Ibyo urumva ko iyo nzira atari yo barimo. Bisabe rero ko impunzi zagombye kujya mu bantu bagenzura uko uburenganzira bw'ikiremwamuntu bwubahirizwa iwabo, bamara kubigenzura bakanabitangaza, bagakora za denunciation z'ibitagenda neza. Ntibakomeze kumva ibintu gusa babyumvira muri Human Rights Watch, mu miryango ya Amnesty International, babyumvire no mu mpunzi zivuga ziti iwacu dore abantu nka ba Cyuma baricwa, abantu nka ba Karasira nako barafungwa, abantu nka ba Karasira bagerageza kuvuga ibyo ngibyo bakaba mbere bo kubitangaza. Bariya bose bafungwa, impunzi zikaba arizo zabanje gutunga agatoke zitungirira iriya miryango mpuzamahanga, kuko ibyinshi byenda ntibanabyumva. Iyo mu Rwanda bavuze ikintu byose babihinduramo amoko, byose babihinduramo jenoside, byose babihinduramo terorisme. Icyo gihe rero wowe umaze kugira, Jean-Marie amaze kubivuga, aho wageze erekana ko utari umuteroriste, erekana ko utari umwicanyi, erekana ko uri umukozi, noneho washaka n'amaboko yo kwerekana ko ushaka no gutaha. Ariko kwamagana ibibi bibera mwa kiriya gihugu nibyo byoroheye impunzi, kuko deja ziba zifite amakuru yayandi ngo adasize umukungugu, ziba zifite amakuru ashyushye meza y'ukuntu ibyo bintu byabaye, bakaba ba mbere bo kuyatangaza kugira ngo imiryango yose uko u Rwanda rugenda rwigira ngo ni Singapore, ibyo ngibyo abantu bakaba barutahuye kare, ntibizafata imyaka n'imyaniko yo kubibona. Biriya Boris Johnson agenda avuga ngo u Rwanda nicyo gihugu cya mbere gifite umutekano ku isi, abantu b'impunzi bari mu Bwongereza bakaba ba mbere bo kumuvuguruza, nubwo ari minisitiri w'intebe, ariko nzi ko amategeko y'Ubwongereza ateganya ko amuvuguruza kandi ntugire n'icyuho. Ibyo ngibyo bakabigendera ko bafite amahirwe yo kuba bahari, bakamuvuguruza ko atanga inkuru itari yo, ashaka gusa kugera ku nshingano nayo y'ububisha, yuzuye ububisha, kuko urabonye bariya bose bamwamaganye, nubwo yatanze ruswa mu bacamanza bigatambuka, ariko n'ubundi nk'uko twabivugaga, bariya abantu bazagera igihe bazavuga bati mwajyanyweyo. Kuko hari ikinyamakuru nasomye aho iwanyu cy'umuntu wavuze ati njyewe sinshobora gushyira mu bikorwa icyemezo ejo urukiko rwazavuga ko cyari ikosa, ndetse akaba yabihariwe. Urumva ko harimo abantu bareba kuko bati biriya bintu si byo, kuko kumva imiryango yagurutse irimo na se n'indi miryango y'abigenga idashamikiye kuri leta ntabwo kuri Loni, yose ikaba iri kwamagana ko biriya bikorwa
atari byo, ibyo ni ikintu gikomeye cyane. Ikindi tutavuze kuri iya clip watanze, biriya byabo by'impunzi zavanywe muri Isirayeli, biriya nubwo babivuze babyoroshya siko byagenze, kuko twe turi no mu babyamaganye bikiba. Muri Isirayeli u Rwanda rwagiyeyo, yari Perezida Kagame na Netanyahu wari Premier Ministre, bumvikana ko impunzi 10,000 zizajya mu Rwanda, bavugana amafaranga bazazitangaho, nk'uko ni Londres bazatanga amafaranga. Ayo mafaranga nyine n'ubundi ngo yo gatsindwa niyaguze impunzi, urumva ko yaguze n'umwana w'Imana ntawabitindaho. Bavugana rero ko buri mpunzi izajya itangwaho 5,000 bigahabwa leta, impunzi igahabwa 3 by'impamba, ariko leta yagera mu Rwanda impunzi igahabwa imirimo n'ibindi byo byatuma nyine ishobora kubaho. Byarabaye, za mpunzi zoherezwa mu Rwanda, leta bayikubise bya 5,000 by'amadolari. Impunzi nazo zijya mu Rwanda zifite 3,500 by'amadolari, ariko zigeze mu Rwanda bakazifata bakazijyana muri twa lodge turimo barya, bagenda uko ariye n'uko ariho icyumba, iyo lodge amafaranga agenda arangira, bahengera asigaranye nk'amadolari 200 cyangwa 500, bakamufata bakamushushubukanya, bakajya kumujugunya inyuma y'umupaka ngo genda. Abo bantu nuko babayeho. Nagira ngo complete iriya clip kuko ni ubujura ubwo. Bafashe amafaranga babatanzeho bayakwita umufuka, na yandi babahaye impunzi y'ubuhunzi bayabarisha nabi aho bafungiye, bayaririye muri gereza. Nibyo ni seroje, ni ahantu bari barinzwe bakajya bavamo bagenda. Bacitse ku ibyo bintu ari uko tuvugize induru twasakuje, noneho basa n'abayagarika, ariko bongera guhinduka bajya muri za Libiya, babeshya Nations Unies bati n'Uburayi na Union Européenne bati muduhe bariya abantu bagende. Barabajyana sizanu, babajyanye iyo ngiyo muri za Bugesera, babashyiraho utuntu tubayo, amafaranga barayafata. Ubwo rero gushekerwa, kuryoherwa niko kujya mu Bwongereza. Noneho babonye ko byagaragaye kandi ko bari kubivuga, nibwo batangiye kuvuga ngo bazacumbikira mu mahoteli afite piscine. Ese ko twabaye impunzi twese dukeneye kujya muri piscine koga, cyangwa dukeneye n'imibereho myiza yatuma dukora ubuzima bwacu? Ariko se umunyarwanda usanzwe uretse impunzi ujya kurara mwari ya mahoteli Dorix ninde? Ntabwo rero biragaragara ko ari business bo bibereyemo, kandi n'izi mpunzi Ubwongereza n'u Rwanda bumvikanye ko bazajya bohereza, harimo amafaranga menshi ku buryo nyine niyo mpamvu Kigali urabivuze uti yarashyekewe. Bishobora kuzarangira nk'uko ibyo by'abaturutse muri Isirayeli byarangiye. Nabo bari kubashyira mu mazu nyine amahoteli, kugira ngo ba nyiri amahoteli barye ayo mafaranga agenewe impunzi. Impunzi nta nyungu ifatika iri mu kujyanwa mu Rwanda, nta nyungu impunzi zifitemo nabo. Nyine nkunganira nabo bariya babikoze ari amahoteli kugira ngo gusa
bumvise ko abantu batangiye kubivuga bati impunzi zizaza ziza mu Rwanda tuzishyira ahantu heza cyane. Ntabwo ariyo miliyo y'impunzi, si cyo zishaka, si cyo zihunga, si nacyo zigambiriye. Biriya ni ukuzitesha igihe, uretse nyine ko urumva ku bantu 130 bari bamaze kubona deja 11 nibo bashoboye kugenda. Urumva ibyo bifaranga nyine birimo gukodesha indege yagomba kugendamo abantu 130 ikagendamo 11, iyo ndege izaribo ngo ni ibihumbi 500 by'amapaundi. Donc ni vol ya mbere ibihumbi 500 by'amapaundi. Voilà. Ubwo rero ndakeka ko abongereza nabo bakontorora ayo mafaranga yabo uko ari gukoreshwa. Biriya byo bizarangira, bizanirangiza. Mu gusoza, mu kugana ku musozo, nagira ngo mbabaze utubazo tubiri. Kamwe ndakabaza Jean Marie, karagira kati mu rwego rw'ibireba uburenganzira bw'ikiremwamuntu, mu mpera z'umwaka ushize abaharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu baba hanze y'u Rwanda b'abanyarwanda barahuye, baragira bati abantu nka ba Cyuma, ba Karasira, ba Idamange n'abandi, iyo bafunzwe bazira kuvugira abanyarwanda, imiryango yabo irahatesekarira. Izo mpirimbanyi rero ziragira ziti byaba byiza dushyizeho ikigega cyo kujya dufasha iyo miryango y'abantu bigaragaje bari guharanira uburenganzira bw'abanyarwanda bari mu Rwanda. Ikibazo kikagira kiti ni gute impunzi zashyigikira ikigega nk'icyo ngicyo, kuko icyo kigamije ni uguharanira uburenganzira bw'abanyarwanda cyane cyane abari mu Rwanda. Ni gute impunzi zashyigikira icyo kigega? Ikibazo nkaba nyibajije Jean Marie. murakoze kumbaza icyo kibazo. Ndagira ngo nshimire abo bantu bateranye bakagira icyo gitekerezo cyo gushyira icyo kigega. Ndumva icyo ari igikorwa cyo gushyigikirwa. Mu by'ukuri uko impunzi zishobora kwitanga zishyigikira icyo kigega ni ibintu byakwirwa neza n'abatangije icyo kigega, kuko buriya bafite uburyo bagitangije n'ingamba na structure bashizeho. Nibo banonosora neza uburyo abafite umutima wo gutabara bakwitanga n'uburyo bakwitanga naho bageza iyo mfashanyo. Ahangaha rero ntabwo natanga strategy uko byakorwa, ahubwo ni uko abo bantu bazongera bakicara bakazatwigira neza uburyo ibyo bintu byakorwa, none bakazabigeza ku mpunzi, kuko nzi ko ari benshi bashobora kuzabyitabira. Muri urwo rwego ntasubiye inyuma cyane, ni uko mu by'ukuri iyo murebye strategy ya leta y'u Rwanda ikoresha muri iki gihe, ni ukwereka amahanga ko leta y'u Rwanda irengera uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Iyo igenda ikajya kuzana guterura impunzi zo mu bindi bihugu ikazizana mu Rwanda, tuzi neza ko u Rwanda nta mutungo rufite, nta butaka rufite, nta buryo, rukakura abantu mu gihugu gishoboye gutunga abo bantu rukabazana mu Rwanda. Ni uko ruba ruteganya kwerekana ko mu mahanga, kuko ruzi neza ko rufite impunzi nyinshi hanze, rushaka kuyobya amahanga rwerekana ko mu Rwanda hari amahoro, hari uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Noneho kugira ngo impunzi ko basabye ko zimwa protection hanze, nazo bazazohereze mu Rwanda. Muri urwo rwego rero nagira ngo abantu bahuje ibibazo bose, abantu bahunze buriya butegetsi,
bumva badashobora kubona umutekano, badashobora kubona uburenganzira bw'ibanze. Abo bantu bagombye kwishyira hamwe mu bihugu barimo, noneho ku isi yose tukagira ururimi rumwe, dutera indirimbo imwe, dusaba ko abanyarwanda bahabwa uburenganzira bwo gusubira mu gihugu cyabo. Icyo gihe nitubikora, nzi ko ibyo bintu bishobora kubamo ikintu kizima. Muri urwo rwego rero ndakeka ko ibintu byo gufashanya, gutabarana ari ikintu cy'ingenzi twagombye gushyira imbere mu gihe twugarijwe. Ngewe ndio mbona nk'abari abantu baciwe imanza Arusha, bagizwe abere, abandi barangije ibihano, bakaba nta gihugu na kimwe ku isi gishobora kubafasha ngo kibaho ubuhungiro cyangwa se babashe gusanga imiryango yabo. Bitwereka ko igisigaye ku banyarwanda, ku bantu bari hanze, ari ugukora ibishoboka byose tugasubira mu gihugu cyacu. Leta y'u Rwanda yabishaka itabishaka, ni ngombwa ko abantu bari hanze bakora uko bashoboye, bakirinda. Kuko murabona nko muri Afurika, muri SADC, urabona ko hari uburyo batangiye gukoresha bwo kuza kubeshesha abantu za passport kwa ngo babashe kuva ku by'ubuhunzi. Impunzi nyayo igomba kumenya amategeko ayigenga, ikamenya uburenganzira bwayo. Igihe wafashe passport y'igihugu, ugomba kuba witeguye ko wasubiye muri icyo gihugu, nta nyuma nazo uteje. Ikindi umuntu yavuga nuko abatagifite impamvu zo kuba hanze babise impunzi bagasubira mu gihugu, kuko icyo bahunze nimba cyararangiye, basubireho kugira ngo babone kuvangira impunzi ziri hanze. Muri make rero nagira ngo icyo gitekerezo bagize bagikomeze, noneho ubwo bazatugezeho uburyo ibyo bintu bishobora gukorwa kwa ngo tubatere inkunga. Urakoze Jean Marie, urakoze. Kandi kabazo aha umugenzi wacu Tobaride nawe ari gusoza, kerekeranye ziriya mpunzi z'abakongomani ndetse n'abarundi ziri mu Rwanda. Kuri wowe ni kuki u Rwanda rutazorohereza kugira ngo zitahe? Wagerageza kudusubiriza icyo kibazo unavuga akajambo ka nyuma, kuko turi gusoza ikiganiro. Murakoze kumpa kurangiriza kuri icyo kibazo. Mu by'ukuri tubanze turebe, kugira ngo gishobore kucyumva, ni ukubanza kureba ukuntu ziriya mpunzi z'abakongomani ziri mu Rwanda cyangwa iz'abarundi zagiye mu Rwanda uko zagiyeyo. Kuko ubundi guhunga bituruka ku muntu, ku mutimanama w'umuntu, akavuga ati ndatoteza uwareka ngende. Noneho ugafata utwangushye ukagenda. Mu Burundi ndetse no muri Kongo, impunzi zajeyo siko byari bigenze, siko byari bimeze. Kuko impunzi zavuye i Burundi cyane cyane mu gihe cya manda ya gatatu ya Nkurunziza, zavanyweho nuko zatumijwe, zarahamagajwe n'u Rwanda rubabwira ngo nibaveyo babone ukuntu bashinja Burundi gukora jenoside. Donc cyari kigamijwe, dushinja muve mu Rwanda mu Burundi, muze mutaka ko mumerewe nabi, noneho tubona uko tubakoresha. Noneho ya ngoma ya Nkurunziza bakoreshe iryo turufu ya jenoside, bayirege mu mpuzamahanga, iburi ibyicaro banayikureho. Izo muri Kongo nazo bijya kumera kimwe, bazizanye mu Rwanda bati tuzatubakuramwo, ari nka pepiniyeri yo gukuramwo aba M23 bakiri hariya. Noneho mbese bagigire instrument politique, igikoresho cya politique. Ubwo rero
nibyo navuze ni umenye uko izo mpunzi zavuyeyo nuko zikoreshwa wamenya n'impamvu batazohereza gutaha kuko izo mpunzi z'abarundi bumvise ko arizo zavuyemo abaredi tabara barimo bashaka kuzakuraho regime ya Evariste Ndayishimiye abo bandi izo mpunzi zindi z'abanyamurenge zaje mu Rwanda z'abanyekongo nizo bagize iteme ryo gukoraho za M23 n'izindi zayibanjirije kugeza ubu. Ibyo rero urumva ko zigikenewe, mission ntirarangira, bazibwira inama se ngo nizitaye kandi bavuga bati redi tabara uracyafata imbunda. Wumvise ko mu minsi ishize bafashe za Bunagana, ubwo nibo bazifatisha barababwira ati nimujye imbere mwebwe mugende tuvuga ko mwe muri abanyekongo, twe turafata tuvuge ko ari mwe mwafashe. Ubwo bafashe imijyi, urumva ko bagikenewe. Niyo mpamvu rero nakubwiye ngo ikibazo cy'impunzi ziriya zo muri Kongo no mu Burundi tutakigira icyerekezo cy'impunzi zisanzwe, kuko izindi mpunzi zikeneye no gutaha, zikumbuye iwabo zirahari, zikeneye mbese zumva zakomeza kuvugana ikinyarwanda na bene wazo, n'abandi bo nabo nyine baje gukoresha iyo mirimo bazabakoresha. Sinzi aho uvuga ati muzi uko mu kanaka yarangiye, kanaka bamurangije, utazi ushobora gukora misiyo bamuhaye bazajya bamutsindiye ugiye atanatashye. Ariko rero ibyo kuvuga ngo bazishishikarize gutaha kuko ibibazo byarangiye, ndakeka ko bitari muri ADN ya regime ya Kagame, ndakeka binawe bihuriye. Mu gusoza rero ndagira ngo nshime icyo gitekerezo cy'abatekereza gufasha iriya miryango y'abantu bitanga kugira ngo demokarasi isesekare iwacu. Ariko kubikora bigomba ubwitonzi, kuko nk'uko mwumvise ngo l'argent c'est le nerf de la guerre, umutsi w'intambara ni ifaranga. Nibashyiraho ikigega rero ngo cyo gushyigikira abantu bari mu Rwanda, ndakeka ko ahubwo abo ngabo ntibazatinda kwitwa baba FDLR bari gushakishwa uruhindu na M23. Nkeka ko gufasha impunzi byaba mu kigega cyangwa nanjye gufasha impunzi otampurwa, gufasha abo bantu abo batwitangira byakorwa, ariko hatariho ikigega cyitwa ngo cyashyiriweho kuzafasha abo bantu. Kuko icyo kigega bazagisenya kitaragera, n'ikinuzura bazagisahura. Ngira nti babafasha. Umuntu ashobora, ni nk'uko umuntu ukoze bije yawe mu rugo ushobora kuvuga uti mfite bije yo kuzarya, ariko ukanasora, ukaba ufite byene na kaminerivare k'abantu uzabitanga bikajya muri za depanse bufite, ariko utavuga ngo washyizeho ikigega cyo kuzafasha bariya bantu. Nje nkurikije experience mfite itari na ntoya, icyo kigega nibagishyiraho kizabishiraniro ubye bazagisabota ntikibeho, bakimungira imbere,
noneho wohereze imbeba ikijye cyangwa waturuka inyuma byose bibe kimwe. Usange rero abantu baravuniwe ubusa. Njye ndavuga ko no mu mashyirahamwe nk'ishyirahamwe twafunze ryitwa Riprodor mu Rwanda kugira ngo riveho, baravuze bati ntitwarikuraho ko iryo zina abanyarwanda bamaze kurimenya, none ahubwo reka dufate abariyoboraga tubakwiza ibishwaro, noneho dushyireho abo mu cyama bajya bavuga ariko bitwa ko ari Riprodor kandi ari FPR. Ishyirahamwe riba FPR gutyo n'icyo kigega rero kiba kubaho kikazarangira nk'uko za Riprodor zavuyeho. Ndabishyigikiye ko abo bantu batekerezwa, ariko faites attention. Merci beaucoup. Ndagira ngo mbashimire mu gusoza iki kiganiro, Jean Marie Vianney na Tobarde, mbashimire kuba mwitabiriye iki kiganiro. Mwatanze ibitekerezo by'ingenzi bijyanye n'uburenganzira bw'impunzi aho ziri, aho turi hose, ukuntu ari ngombwa ko tumenya uburenganzira bwacu nk'impunzi kugira ngo dushobore kubuharanira. Kuri uyu munsi tuzirikana nyine umunsi mpuzamahanga wagenewe impunzi, kugira ngo abatari impunzi barusheho kuzizirikana. Byabaye ngombwa ko dutegura iki kiganiro. Twizeye ko abagikurikiye n'abazagikurikira hari ibitekerezo binyuranye byakinyuzemo, byakiganiwemo, bizafasha impunzi mu mibereho yazo no kubona ibisubizo by'ibibazo zihura nabyo muri ubwo buhunzi. Nkaba ndangiza nshimira abadukurikiye, nsaba abadukurikira n'abazadukurikira ikindi gihe kujya biyabonesha kuri radiyo televiziyo Impinduka, kugira ngo ibiganiro byacu ko bihise bajye bamenya ko byahise, ntibabishakishe batazi aho babishakisha. Turagira ngo abadukurikira buri gihe uko mufunguye ibiganiro byacu mujye mubisangiza inshuti zanyu, mwaba mubikunze muvuge ko mubikunze, mwaba mubyanze muvuge ko mubyanze. Ibyo byose biradufasha kugira ngo turusheho kubategurira ibiganiro bibaboneye. Murakoze rero, mwari kumwe nanjye Ambrose Nzeyimana wabategura iki kiganiro.